murakaza neza kuri Bivuge TV. Mwarakoze kubana natwe muri epizode yacu y'urugendo rwo gusigasira ubuzima bwo mu mutwe, aho twareberaga hamwe uburyo umuntu ashobora kuvana ibisubizo mu kaga. Ariko iyi nshuro ntitujya kure, turareba hano iwacu. Akenshi impano nyinshi zipfira mu nzozi, nyamara hari uwatinyutse agahanyanyaza, agahangana n'inkubi zose, maze akegukana intsinzi. Ni inkuru y'umusore w'i Kigali watangiye aririmba inyuma y'abandi, none ubu isi yose iramwumva. Njye turi kumwe nitwa Eric Ngabo. Bruce Melody, urugendo nk'uko gutsinda atari amahirwe, ahubwo ari ugukora cyane, guhangana no kudacika intege. Reka dusoze epizode twatangiye tuganira ku nkuru ye. Ese ni irihe banga ryamufashije guhindura inzozi ze impamo? Ni iyihe nzira yanyuzemo kugira ngo agere aho ari? Iyi nkuru iragutangaza, iragukangura kandi iguhe imbaraga zo gukomeza urugendo rwawe. Niba wumva ushaka gutsinda, iki kiganiro ni icyawe. Komeza wumve kugeza ku musozo. Urabona neza ko hari abantu bavuye kuri zeru bakagera ku gasongero. Ntugire icyo ucikwa. Dusoza tugiye kuvuga ku rugendo rw'umuhanzi Itahiwacu Bruce, uzwi ku izina rya Bruce Melody. Nk'uko abyivugira, mbere yo kuba icyamamare yaciye mu nzira zigoye, ariko ntiyigeze acika intege. Byamusabye igihe kirekire kugira ngo agere ku nzozi ze. Bruce Melody yatangiye ari backup singer muri Primus Guma Guma. Irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar ryari rimwe mu marushanwa akomeye cyane y'umuziki mu Rwanda. Ryatangijwe mu mwaka wa 2011, ritangizwa na Bralirwa hagamije guteza imbere abahanzi nyarwanda no kubafasha kumenyekana cyane mu gihugu no hanze. Kuva ryatangira, abahanzi bagiye baritsindira ku buryo bukurikira: Tom Close mu mwaka wa 2011, King James mu mwaka wa 2012, Riderman 2013, Jay Polly 2014. Bruce Melody yari afite inzozi zo kuzagera ku rwego rw'abahanzi bakomeye, kandi icyizere cyatangiye kumubonekamo muri Guma Guma Superstar ya kabiri, ubwo yakoreraga abandi bahanzi backup. Bruce Melody yabaye backup singer wa Knowless, Danny Nanone, Young Grace, Eric Senderi, Just Family, Bull Dog, Jay Polly ndetse na Dream Boys. Backup singer bivuze umuntu uririmba inyuma cyangwa mu majwi y'inyongera kugira ngo ashyigikire amajwi y'umuhanzi mukuru uri ku rubyiniro cyangwa muri studio. Akorana nawe mu buryo bwo gushyigikira ijwi rye, kuryunganira cyangwa gutuma indirimbo irushaho kumvikana neza. Nyuma yaho yaje gusohora indirimbo ze bwite, maze arushaho gukora cyane aharanira kuzajya muri Guma Guma nk'umuhanzi ku giti cye. Ariko abonye abatoranijwe icyo gihe, yasanze babikwiriye kumurusha. Mu ncamake, dore uko urugendo rwe rwagenze kugeza atsindiye irushanwa. Yagiyemo bwa mbere muri 2015, igikombe cyegukanywe na Knowless. 2016, Bruce Melody yongeye kugaruka mu irushanwa, igikombe cyaje kwegukanwa na Urban Boys. 2017, Bruce Melody yagarutse bwa gatatu mu irushanwa, igikombe cyahawe Dream Boys. Muri Guma Guma ya munani mu mwaka wa 2018, nibwo Bruce Melody yatsinze irushanwa, aba umuhanzi wa mbere ugiye mu irushanwa inshuro enye agatsinda. Nyuma yo kwegukana irushanwa, Bruce Melody yakomeje kubaka izina rikomeye mu muziki. Yakoze indirimbo zakunzwe mu gihugu no hanze, anaba umwe mu bahanzi nyarwanda batangiye guhabwa ibihembo mpuzamahanga no gukorera ibitaramo mu bindi bihugu. Iryo rushanwa ryamubereye icyaro gikomeye cyo kugera ku rwego rwo hejuru mu muziki w'u Rwanda no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Kugeza ubu, Bruce Melody ni umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu Rwanda, akaba anazwi ku rwego mpuzamahanga. Urugendo rwe ni isomo ry'uko guharanira inzozi udacika intege bishobora kuguhesha ikuzo. So you see, ntugatinye gutsindwa inshuro nyinshi, kuko
ariko igihe kimwe uzatsinda. By'umwihariko izi ngero zitweretse uko umuntu ashobora kubona icyizere mu gihe asa n'uwatakaje byose. Aho benshi bahera babona umusozo w'inzira, abandi babona intangiriro nshya. Ubuzima bukomeye ntibugomba kugutera gukuka umutima, ahubwo bwakwigisha guhanga udushya, gushaka ibisubizo bishya aho ibisanzwe bitari gukora. Iyo ibihe bikomeye bikubayeho, buri gihe uba ufite amahitamo abiri asobanutse. Amahitamo ya mbere, kubireba nk'impera y'urugendo. Ibi ni ukwiheba no kwemera ko nta gisubizo gihari. Bishobora gutuma umuntu ahagarara, akumva ko ntacyo agishoboye gukora, ndetse akava mu murongo w'iterambere yari arimo. Ubu ni uburyo bwo guha ibihe bikomeye ububasha bwo gutwara umutuzo, icyizere ndetse n'amahirwe yo kwiyubaka no kugera ku kindi kintu gifite agaciro, bigatuma uba imbata y'imiterere y'ibibazo byawe. Amahitamo ya kabiri ni ukubireba nk'amahirwe yo kwiyubaka, ari nabyo nanjye naguhitiramo. Ibi ni ugufata ibihe bikomeye nk'isomo cyangwa intangiriro y'inzira nshya, aho gucika intege ukireba nk'umuntu ufite ubushobozi bwo gukura mu buryo bw'imitekerereze n'ibikorwa. Ibi byubaka umutima wo gutekereza neza, ugashaka ibisubizo aho kubika ibibazo. Uyu munsi nifuza ko mwese mugenda mufite igitekerezo nyamukuru. Ibibazo ni nk'ubutaka burumbuka, iyo ubikoresheje neza bibyara umusaruro mwiza. Twatangiye urugendo tureba ko Jack Ma yatsinze ubukene no kutizerwa. Twarebye Steve Jobs asubira inyuma kugira ngo yubake ikintu kidasanzwe. Twakurikiranye Colonel Sanders aho yabonye intsinzi ari mukuru nyuma y'iminsi yose y'imibabaro n'akaga. Niba utarabashije kubireba, shakisha ibiganiro byabo kuri Bivuge TV, bige byinshi bishobora guhindura ubuzima bwawe. Ntimwibagirwe gukora subscribe, gukanda kuri like no gukora share mubisangiza n'abandi. Murakoze cyane.